Ndakurahiye. Ah, ntabwo wantsinda. Kandi mu gutsinda. Aka twigira muri Nkoye biyari. Ejo bundi warantsinze, reka nkwereke ku makarita sinagutsinze, ariko kuri iyi nshuro ntabwo biri bukunde. Uyu murara yaradutengushye. Uyu murara warabibonye ejo bundi. Akigera mu bakobwa. Yego sha. Oya, ikindi ajya umupitira mu ikarita. Warabibonye bishyira hano ahubwo. Ariko mwana, warankosoye. Ikibazo cyane uko tuvuye ko tugiye kwanywa agacupa. Wapi, ahubwo mbabwire, ariko mubi yaradutengushye cyagiye ubu ugeze yiruka. Icyo kibona cy'amadini. Noneho gifite oya, ibice. dore ukuntu buriya rero Abengera ibice umunsi biba wese bifite. Gahita yigira gutya kadamba akagira. Noneho hagati aho hari ukuntu yagira dread akazizungu. Zazo ni ibigoryi, biriya ni ibibwa, bakabona umusatsi wacu biriya ni Ariko noneho uyu munsi, kuri uyu munsi tugiye gukina biyari. Oya, kaba tugiye kureba match wa kintu. Wabyumvise wowe? Ntabyumvishe. Uyu munsi tugiye kureba match. Mubanze murebe aha ngaha. Uri kumva neza? Cyangwa gufana Rayon. Dukubita uyu munsi, turayikubita. Arabibonye. Ibyo ni ibyo gufana Rayon batsinda buri munsi, ariko turakora tuzayina karabaye. Karakana ni keza, cyo bayitonze. Uye, ujya iwanyu burara amazu menshi umuntu yabaye. Ako se? Turyana umwana. Ubu si bamuze, oya, buretse, oya, buretse, ubu si bamuteye inda? Yego, bamuteye inda. Munda ari kukura. Ceceke. Yego. Ndani kundya. Wabaye iki se? Oya, bikora. Ntabwo nakora. Asi manu gufata ibintu bigiye Ahubwo seri ariko. Mapi. Umva se, Mapi, umva uri se, kumva? mubigire Uri mukobwa seri, uri ratabaye. mukobwa, uri kumva? Umva mbwire. Uretse wabaye Umva, ikirata. oya, sibyo, reka tumwinjize mu rugo agenda aruhuka, sibyo? Rata, urumva ushaka iki? Witwa nde? Twakira shaka. Sinakubwiye ushaka amazi yo twanamujyana mu rugo, urumva? Iyi. Mfite urufunguzo rwo mu cyumba se, rwa rundi aba yicaye mu cyumba. Twamushyira muri sa. Ngoza nyine. Yego. Ashaka amazi. Oya, nkora hano turi kubona amazi araboneka. Ashaka amazi. Mane mujye mureka imikino ariko. Oya, ntaby'imikino ko umuntu niba ashaka amazi. Maze nufunguze. Ubwo apfiriye hano mwamu. Ako rero ikibazo cyawe ni cya kindi, umukobwa ari gupfa aho uzi ko apfuye ushobora guhita ukatirwa umwaka 75. Kamufate. Urufunguzo, reba, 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 reba. Muri kuburara mbabwira, sibyo? Gahunda twese tugiyemo twanazihore ko tugafasha umuntu, sibyo? Tumujyane mu rugo se. Tugiye kumujyana. Uri kubabara hajya hano mu nda. Ese mapi, mbwira. Muretse se tukamujyana mu Uretse rugo. gato, buriya Tubitonze, uretse gato, uretse gato, hari ibintu bijya Asi mwitiranya. umuntu Uretse niba gato kubabara nyine. twamujyana mu rugo. Mwe mufashe umuntu mumukuye ku muhanda Cyo muryamye, mutazana cyo muryamye, yapfuye. cyo muryamye. Urumva mugiye guhita mwifata, uri kumva, muhita mumujyana mu rugo biramupamba. Oya, fi uramu. Uretse mwagiye mutekereza kangahe gato. Oya, reka tumujyane mu rugo. Amani beba ntabwo ari sawa. Kababwire. Cyo mushikamye turebe. Reka tumujyane mu Oya, rugo. Cyangwa se reka nkwereke. Tubitonze. Mapi, mapine, ese banza nyumve, uri kumva? Ni umukobwa n'ubundi, umva se. Arapfa. Umva se, n'ubundi, Arapfa umva se. yitwa n'iki ariko? Mbabwire ko. Niba turi Umva se, bumujyane mu rugo turamujyana n'ubundi mu rugo. n'ubundi dufite ikibazo kimwe. Twanakimukemurira. Arapfa. Wowe nta kuntu yapfa, ahubwo icyo abura ntacyumvishe. Umva se. Mpagurutse nkwere. Cyo mwitaba, cyo mwitaba. Umva se. Uriya mukobwa ni Turamujyana mu rugo. Oya, ntabwo wajyamo bwa mbere. Izina ry'Imana. Cyo bayitonze, cyo bayitonze. Gute se? Tugiye kumujyana hariya tubwire umuntu azadufashe. Twebwe, umva se, twe turi gupanga icyumba Mwe twamujyana. mufungure. Tuvugane. Kuki ushaka Uya, sorry, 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 sorry. Bayo, kujya ushaka gubutsa ibintu buri munsi. Urenda bahanuka hariya dore kurega y'abakobwa. Bahano mubwire. Ugiye kugenda, sibyo? Umva mwana. Uyu mukobwa umuntu wagiye kumujyana. Abandi bagende ntabwo batatu yabyemera. Umuntu mujyi wamugishije mu rugo namukubita. Oya, umva umbwire, aho ngo mutangiye kunyiba. Uya, ni wowe. Buretse gatoya nyine. Oya, wasanga Buretse gato amaze amabwire bino bintu. Sibyo? Buretse gato turi batatu. Uri kumva? Buretse nyine mvuge gahoro. Urumva? Amasaha ari kuducika. Yego, ari kuducika. Uriya mukobwa urumva yuko yagize. Rega wanabona ari mu kibata. Oya, ntabwo ari mu kibata bagicucu. Mwese Mbese urabizi wowe wamupimye? Reba, ariko uriya matako ukuntu ameze. Ari mu ikibazo ntabwo ari amatako, reka tumugeze mu rugo ibindi turabimenya nyuma. Iki kigori kiri mu bufasha mwana. Ubufasha hano i Kigali Si turafasha. yaraguye se? Si yaraguye? Sinzi ibintu aba yanyweye. Ahubwo umva mubwire. Urumva? Yego. Uno mukobwa. Sibyo? Urumva? Oya, mureke bamwiteho. Oya, mubwire. Mani, niba mubona umuntu ari niba mubona umuntu ameze nabi mujye mushyira mu gaciro. Uretse gato, niba mubona umuntu ameze nabi ntabwo mwamutera mukamujyana mu rugo. Mwamutera mukamujyana mu Ajya rugo. ngo umva se ngo bakwita keya. Kamubwire wowe. Ubutaha tujyanye umukobwa ujya kumusambanya, reka natwe umuze bari twigira kuri gahunda. Ndetse mwawe mwasa Va muri ibyo. Hano i Kigali nta bufasha buhaba. Inzara twatwiciye twebwe. Ukiza suzi ukuntu twe tumeze. Hari abadufasha batwaraga mu cyaro Nyabugogo. Baza gufasha ubira kureba. Iki mumubaze nyine Umukobwa ikibazo. mwiza nk'uyu abona amafaranga umuguzi. Buretse gatoya wa mukaritasi. Kuri iyi nshuro. Urumva? Nubwo muri bakuru Twabigupangiye, ceceka. Reka oya, ntabwo mwabipangiye cyangwa ubabwire amapine ndakuzi. Muri iyo mikino murimo mama. Nta mikino mwana, tugupangira umuntu. Muri gupangira umuntu, muri murapangira umuntu urembye. Mbase Mujye mushyira mu gaciro, bivuga mutekereze. None raka ibura rigenge ndakaramo, urumva? Mbabwize ukuri, urukumva? Wowe buretse gato hano utaza kuzana ibintu by'imikino. Ni ukuvuga ngo rero, urukumva mapine, uyu mukobwa uri kubona, urumva, ntago wabanza aho shaho, ndabizi. We mapine, uri mukuru wanjye, ndabizi, urumva? Ariko muri bigoryi, ubundi muri bicucu. Unyumvire mubi. None se Unyumvire mubi. None se mwe muri gupanga ibindi bintu? Ceceka ngo. Aho siko babafunga. Oya, rega ikintu umukobwa akeneye njye namaze kukibona, urumva, kubera ko ngenda umu experience muri byo. Bamupfubije. Yego, nibyo. Kora harani. Ubwo usanze bamugiriye nabi. Bamugiriye nabi. Ase umukobwa wamugira nabi? Oya. Usanze bamugiriye nabi, ugasanga uramutwaye ngo ugiye kumusambanya, ugasanga bibaye ibibazo. Oya, Nabyo rero mujye buretse gato, buretse gato. Mani, muri shumi zanjye, ariko ntabwo mujye mubitekereza muri shumi zanjye. Kuko rwaducutse ubutasa rukamuturyana ngo ararwaye wagiye kuringa ibitanda ngo Oya, Ararwaye. Ikindi rata mapi. Iki ni ikinyabwenge gifite derede cyane mudutwara. Oya. Twebwe tudufatirana nk'uyu. Mva mubwize ukuri. Mwabyumvise, Ntura burya ari kumwegereza. ari gushaka amazi. Mva mubwize ukuri mu Ari gushaka amazi. Kuri iyi nshuro, uri kumva, uyu mukobwa tumusanze ku gipangu, ushaka kubizana ibintu by'imikino gato. Oya, mbabarira. Tudashwana n'umujama wanjye. Rega buriya Ibyo nta bintu nubwo kandi mva ndi mbabwire, kubagira inama. nta nubwo ari no kukubona Ndi no kubagira kubagira inama. neza, urumva? Iyo inama ye nanuwe. Nta n'urukundo ruba ku gitsina twahita tunamushaka. Ariko nawe reka twumvikane, sibyo? None ko ari gufata mu ntoki. Rwamuka polisi mu cya gicucu. Hamagara polisi. Reka ibi tubyire. Data, ntabwo ubasha kugenda. Bose mva mbwire, ni ukuri mukuru Ntabwo ubasha wanjye. kugenda. Mva mbwire, ni ukuri mukuru Umva wanjye, urumva? Ntabwo uri kubasha kugenda mani, mu Nawe mutego. ntabwo ari kumva. Mu mutego tumujyane mu rugo. Oya, wowe ikinyabupfura. Mu Cya profession. Ya profession, ariko mu Haaland Mu profession. mutego. Kana twe mwana ni mwiza, mwana cyane mwiza, urabizi ntabwo twazabona amafaranga mu munsi. Nshaka amazi. Oya, ni ukuvuga ngo buretse gato nyine, sibyo? We buretse rero, urareba ikintu ugezana rero. Rekura, njye nababwiye ngo iki? None Murekure. se tujye kumufasha? Mumufashe, ningire Tukujyana mu rugo. Ningire mumwitware. Mva mbwire, dore undi mukobwa wakira. Uba uryamye. Uhe? Yego. Maze uruhuke. Mujyane iwanjye. Cyo bayitonze ariko. Ako se mva mu nzu abandi kuvunika. Muntu Umva. umva umuntu ariko wabana na bene wabo. Dore bene wabo, dore cyamuteruye mwana. Ameze neza. Cyamuteruye mwana. Muzi ko uyu mukobwa ari igihe. Oya, buretse papi, buretse gatoya. Uyu mukobwa Papi, namubonye buretse gatoya. yinjira. Wamubonye he nyine? Nibyo nkubaza. Tumushokane mujyane. Uyu mukobwa ni igihe. Nyine buretse. Rata tukatwijyanira mu rugo. Uretse gato, bene hano tujye twumva n'ibintu, urumva? Ni ukuvuga ngo hajya hakunda kubaho amashyari. Ndaje. Urumva? Ngufashe. Hajya hakunda kubaho amashyari. Uno mukobwa, uri kumva, ureshya gutya, hari ukuntu aba yabonye umuntu, uyu mukobwa muhuje ubwiza, kugira ngo wanze kuvuga amagambo utanazi. Ubwo wasanga Nyine wamubonye, buretse gatoya mapi. Wasanga uri umurokore. Nyine yamubonye hehe? Bahuriye hehe? Ngo Abarokore. ni igini. Umbaza ngo impamvu avuze ngo ni igini, ngo ni irihe? No, oya. Nuko asanzwe azi iwacu, papi. Nuko asanzwe azi iwacu. Urumva? Kaba gatenga abantu basore ngo ibiki n'ibiki. Oya, Wowe, umuntu yambaye uretse gato. agakanzu kagufi. Twijyanire. Uyu mukobwa ni igihe. Ni gini. Igini ariko. Duhe impamvu zifatika. Uretse gato, hari ibintu ujya ukinisha wa mukobwa we. Ugasanga Ngaho nyumva. ujya wemera ko mu itegeko Ngaho nyumva. handitse yuko ugomba gusebya umuntu uko Kuko wibona. abanyambaka akajipo kageze hano se. Wapi, ni ibibazo byinshi. Ihorere uyu. Kuno mukobwa noneho nawe rero gatuma. Oya, ikibazo cyawe hani, oya, buretse gato, oya, tujye Umuntu niba tuvugisha arwaye ukuri. ntabwo wamufasha. Niba ushaka nawe umusore muri aba ngaba turi batatu, ufata umwe, ariko ibyo gushaka guharika abantu ntabwo bijya bikunda. Uretse. Katumwumvire n'umwana mutoya, katumwumve. Muceceke gato. Nta kibazo, nimumwumva, ariko umuntu hano ararwaye. Reka tumwumve, baramusengera n'umukozi w'Imana. Rata be, rata be. Arashaka amazi, ni mukuru w'inguye. Mwe muceceke. Rata, muceceka tubwire. Rata, Muceceka shu. tubwire. Shu. Natubwire. Muceceke nge. Mu izina rya Yesu. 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 Toka sitani, subira iyo uvuye mu izina rya Yesu. Toka dayimoni. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Toka dayimoni, subira iyo uvuye. Mu izina rya Yesu. Toka dayimoni, subira iyo uvuye. Kwera inzoka. Wayibonye? Bane kure gushyira mu munwa w'inzoka. Yari Ihekenya. Sinakubwiye mubi biramurangiza. Wa mubi mwihorera sha. Tujye kujya. Ibaze ufashe ye baba we ngo ngure tuyishyira mu kwite itekenyera yo sha. Wayibonye? Ye baba we. Cyangwa turi kurota? Umva se cyuburetse neka ikijye kujya muri rigori. Cyuburetse. Ntabwo nzongera gutereta habe namba. Njye narakubwiye itereta ryawe mapine.